Iki kintu kitwa gutera akabariro rero uriya mugore yavugaga ati byarageze aho birashira burundu nibaza niba umugabo wanjye yaranyanze yarishakiye undi mugore ariko nkuko nabisobanuriraga hari igihe umugabo bo nta nubwo hari igihe ahubwo akenshi nta n'undi muntu aba afite hanze aba nakigukunda cyane anabizi ko wamubyariye umwana ariko akenshi nawe akaba yarakomeretse yakomerekejwe nuko usigaye wita ku mwana cyane gusa we utakimwitaho ugasanga niyo mpamvu ameze nk'uwaguhunze cyangwa se nk'uwivumbuye abari muri iyo sansi ubundi ntagara kuvuga ngo aba yakwanze bimwe bya seriye hanyuma rero icyo cy'akabariro nicyo nari ngiye kugarukaho mwikigira ikintu kidakenewe ubundi abantu benshi bakora ikosa cyane cyane abagore bakora ikosa ryo kugifata nk'aho ari ikintu kidakenewe ugasanga urimo kwibaza impamvu umugabo akikubaza ibyo bintu abana bari kundirana bimeze bite none nawe ari kuza kumbwira ngo dukore imibonano kubera iki kubera ko umugore ya stress afite y'umwana n'ubushake ntabwo akigira ntabwo bukiza automatically iyo umugore ari stress ubushake bw'imibonano buragenda mu gihe umugabo we yari stress hari igihe avuga ati kugira ngo nikize iyi stress nuko twagira ikintu dukora icyo nacyo mugomba kukizirikana rero umugore ugomba kuzirikana ko nubwo uri muri ibyo bihe by'umwana ikintu kitwa akabariro ni ikintu gikomeza urugo my dear imana ifite ubuhanga bukomeye cyane niba yarashyizeho akabariro ikanavuga ngo havubirwe iyo misemburo ngo ituma ngo urukundo rukomera ngo rwiyongera nyine nuko ari byo ihavuburwa iyo misemburo ituma iyo stress igabanyuka havuburwa iyo misemburo ituma umuntu agira akanyamuneza nuko ari byo cyane cyane ngo ku mibonano hagati y'abantu babiri bashakanye igira efe nziza nyinshi niyo mpamvu icyo gikorwa utagomba kugihagarika njyewe iyo uje ukambwira ngo dukore imibonano ngo rimwe mu cyumweru kandi mumaze umwaka murushinze ndavuga come on none se niba mukora imibonano rimwe mu cyumweru mumaze umwaka murushinze ubwo twebwe tumaze imyaka 19 turushinze ubwo ngubwo tuyikora rimwe mu gihe kingana iki tuye tuyikora rimwe mu mwaka imibonano rero ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu cy'ingenzi akabariro hagati y'abantu bashakanye ni ikintu cy'ingenzi mugomba kugishakira umwanya byanze bikunze niba muvuga ngo abana bararira nyine abana bararira ubwo nimuve kuyikora nijoro mushaka ukuntu muzajya muyikora ku manywa ushake umuntu uri buha abana bajyane kure aho bari buririre ntubumve kuko iyo barize ukabumva gatoya niyo yaba ari kuririra hehe uhita wumva neza ibintu byose bihindutse cyane cyane umubyeyi w'umumama ibintu byose bihita bihinduka ibyo wari urimo byose nyine uhita ubyanga kandi kiriya gikorwa cy'abashakanye kugicamo kabiri niyo wavuga ngo abana bararize umugabo nawe ahita yumva yagucamo kabiri si byo tipu nziza rero ni iyihe tipu nziza ni uko niba kubikora nijoro kuko abana mutari bubona aho mubashyira bidakunda nimubafate umwana mufate ushake umuntu muha ajye kumutemberana mu rugo ruraho hirya cyangwa se babe bazenguruka muri karitsiye hanyuma mwebwe mukora akazi si byo nimugashakira umwanya aka kazi ni ingenzi kandi kuba ku rugo rwanyu kazana ibyishimo mu rugo gakomeza umubano gatuma ubuse nkubwire ngo iki ko gafite ibyiza byinshi.